byabumwe rubibiri bindi namaze ndaterwa isindano nari ndyamye nijoro muri zo zumwe rubibiri sinzamenya aho byari bigeze ariko umunsi umwe nijoro ndyamye kuko nyine byari bisanzwe ku gitanda canje iryo joro abantu barakuranwaga kundara abagabo babarwaza umuntu wari wandayeho iryo joro n'umpasteri ari kuri goma witwa Gikundiro noneho habaye saa kumi za nijoro ndikanga aramfata ndose arambaza ati se niki kibaye ko yahise abyuka ku gitanda cyo araza aramfata ndamubwira ati nari nsinziriye ariko mbonye inzozi ese ubonye inzozi nyabake ati mbonye umuntu narasinziriye nama mbona ko marayika yamanuka mu ijuru paye ndangiza gukya mu kirere aramanuka arazahagarara iruhande rw'igitanda canje afite icupa ry'icyatsi kibisi rinini rirerire rireshya nkuko arambwira ngo nta wundi muti utegereje uzakuvura ati nzanye umuti wo kukuvura ati rero asama nkuguhereze ubumwe ambwiye gutyo mfita numva ko uri bundye mu nda cyane ndanga ati umuti kura urandya mu nda cyane ati nibyo nyine ukuvuze niko biri bugende urakurya mu nda atariko ni ngombwa ko wemera ko unywa hanyuma ngasubirayo urabukize nta wundi muti uzoha uragukiza nuko ndemera ndasama arawundongera wose urangiye nibwo navugije induru uwo mupasiteri arafata arambaza ati se niki kibaye ndamubwira ati ni umuti nkoye musobanuriye izo nzozi arandekura ahita ahaguruka aratangira arasenga ashima Imana uwo niwo muti wa nyuma nankoye muri ibyo bitaro ukwezi gushize mbonye izindi z'umweru bibiri birashize ntankoye uwundi muti nahise nsaba ko bankuramo bakanjana imuhira bantahanye ndi umuntu umwe wo guterura bakarengeza bakagenda bakarambika bakuhagira barahinduraga gusa ku gitanda bagahanagura n'agasume k'amazi ashushe nuko umubiri wose ndashobora kweguka ndashobora ku uwo ngo niwe muntu wari utashe usubiye imuhira ndagenda nsubira imuhira nari nturanye n'umugabo wagiraga farumasi arambwira ati ikintu naje nzokora nzoza nza komora bino bisebe ariko indani nta yindi miti nshobora kugutera tayo ikintu naje nzogufasha nibyo bisebe nzoza nza kubyomora nsigeho umuti nsubire mfuke ni bibande nuko mbaho dokter ahagarika nubundi hahantu habaga igisebe kinini cyahoraga kiva cyari kikiva igisebe cyari kikiva cyari kimaze gutangira kwegerana ariko igisebe cyari kigihari cyari kikiva kugeza bwa butabazi bwa marayika buje cyari gisebe cyari kimeze kurya wahagurutse uja mu rugo ariko kimeze nahagurutse nje muhira ariko bimeze icyatumye ugira imbaraga zo kuja mu rugo waza wumva muri wowe ufite kwizera kumeze gute kuko wenda bizafasha abandi bantu bazabyumva icyatumye ngira imbaraga zo kuja mu rugo ni amasezerano yaje narebye ukuntu ngize ibyumweru bibiri ntarapfa kandi ntahaye mvurwa nta na infection ndagira noneho ndebe uwo marayika ukuntu aje kumbwira ngo nta wundi muti utegereje mfite nemera koko nta wundi muti ntegereje umuti umwe gusa ari uwo nguwo uvuye mu ijuru mfite mbasaba ati nta mpamvu yo kuguma muri ibi bitaro munsezerere ntahe ndataha ese wa muntu wigeza kubwira inzozi ya rose abona ko umuntu agufata aragutererera amaze kuguterera satani turuka hariya marayika nawe turuka hariya barakurwanira muri icyo gihe uba warabashije kubyibuka ntabwo nabashije kubyibuka kuko iyo uri mu bihe bene ibyo hari ibintu byinshi utaza wibuka hari ibintu byinshi utibuka ariko ikintu nariko nibuka cyane cyane ko kinkomeza ni ijwi rya nyuma iyo kuraswa igihe nari maze kubwira Imana ngo ziraje kuba saa kenda nahurutse muri paradizo yawe nagusanze noneho ryamara rikambwira ngo tuzopfa icyo kintu nico cha nibwo buzima bwanje nariko nizo zari imbaraga zigarura kubaho kwanje kuko nta kindi kintu natekerezaga ni ijwi ryavugiye hahantu kandi rimbwira ngo tuzopfa nzosohoza icyo nagambiriye ku buzima bwawe nuko niko
niko byari bimeze mbaho muri ubwo buzima bukomeye bukomeye akazi kashize nta amafaranga mfite simfite n'uwo nubwira ngo antabare ninjira mu kibazo gikomeye cy'ubuzima cyo kurya ubuzima bwanje ico norya icabana borya urugo rurimo abantu n'abapangaje icyo gi urugo rwari twari igoma yego ubwo twari kumwe n'urugo igoma hanyuma naje gutekereza nkiri muri byo bikomeye ntekereza ko nakora mu maguru masha ngashaka uburyo nimba nobona amafaranga none nkazamura umugore agasubira ruguru njewe byibura ngasigara mu bavandimwe mu nshuti aho ngaho ndahise mutuma ndamubwira ati genda uje kuzerera mu Rwanda urebe abantu bazagufasha niba hari umuntu ushobora kuguha amafaranga noneho mukaza mugataha kuko hano sintekereza ko muzobaho aragenda sinzi amenya nimba yaragize icumweru nimba yaragize hafi nka bibiri sinzi iminsi yamaze arazunguruka arahebura arongera agaruka nta muntu umufashije nta muntu umuhaye urufaranga noneho mu kugaruka ahura n'umukozi w'Imana umuntu bahuye gucya aramubwira ati wa mama we ufite ikibazo kandi Imana yakinereza Imana irambwiye ngo urugendo umugabo wawe ahaye batekerereze ngo agenda ruhagarike ati kuko umugisha wanyu uzobasanga hariya hantu mutuye timuzobunge timuzove hariya ati kindi kintu ushaka biri Imana imbwiye Imana irambwiye ngo mugende mufate ifu nibishimbo mu bisengere tinimumara kubisengera ibyo bintu ntibizobura mu rugo rwa Imana izozibiza aragaruka umuntu bahuriye iyo ntamuzi avuye gushaka itike yayibuze none hagarutse yansanze ndyamye mu buriri mu mugoroba sinamutse wagarutse ati nagarutse ubwo ndagira ngo ntara telefone kuva giye twaza gatuvugana ibihe noneho agarutse mbonye ko ashitse yinjiye mu cumba yambwiye ngo aragarutse ndamubatse ari amafaranga se wabonye ati nta amafaranga nabonye atariko naza nk'isezerano Bwana Yesu asifiwe nico kintu yambwiye yarambwiye ati nta faranga nabonye ariko naza nk'isezerano by'Imana aricara iruhande rwanje arambwira ngo narazungurutse nta amafaranga nabonye atariko nahuye n'umuntu w'Imana arambwira ngo dufite gahunda yo kwimuka ngo tuve hano ati arambwira ngo nze kubwire ngo tukimuke ngo gume hano kuko umugisha wawe ngo uzogusanga hano hantu yamaze kumbwira gutyo kubera ko umutima wanje wizeraga amasezerano nama numva nkaho kandi sa nubonye akazi numva ubwoba nanifite bwo kurya burashira bumarwa na rya sezerano Imana itanze ndangize fata abana ndamubwira ati zanifu ushire hano azanyifu ashizaho tuzana n'ibishimbo azanye n'ibishimbo ashizaho mpamagaye abana bose muzo tumwicare hano gutya baricaye barangize ndamubwira ati tugiye gusenga Imana iravuze ngo dusengere ifu n'ibishimbo ngo ibyo bintu ntibizobura muri iyi nzu tinijewe warakazi kanyu ubu singi ifite ico no bamarira kuko ubwo narinishaje abana bamwe nabakuye ku ishuri bagize umwaka batiga singi ifite ico no bamarira kandi muri gahunda zanje kwari ukubajana ruguru ngo muve hano musubire ku isambu Imana icivuze ico Imana ivuze nico tugiye gukora wende inyama ntimuzozibona kuko Imana ntiyazishizemo ariko ibishimbo nifu ntibizobura muri iyi nzu none tugiye gusenga ndabishaza barantegera ndangize ndasenga ndangize gusenga ndabwira ati mugende baragenda ubwoba bw'ubuzima bwo gutinya ngo ndabura ico ndya buhita bushira bwihebe ntizibura bene uyu munsi umwe kuko maze gutangira nko gufata urutege nko gutangira ko kugenda umunsi umwe twari dufite amashiringi 300 y'amakongomani trois cents francs munsi noneho iyo trois cents francs ni nk'amandazi 3 ndebze ko ayo mafaranga ari bugira ico agura tukarya mbona nta kintu kiri buve ndavuga tereka ngende nje gushaka amafaranga ndebe nyinjire mu mazu y'abantu nk'abangahe mbaka
ndagenda ngenda sindagira gake gake nijira hariya ngenda kagera ku bantu bari hafi ndayahebura nono bose ntiyagira ugirisha ntiyagira ugirisha nono ngaruse mbona ko ntari bushiki muhira imbaraga kera ziba zirashize yamagara tatatu bariyo ntegesha kugira ngo nonoho byibura mpuruke ni muhira singwe munsi ndataha shikendisha ndatekereza umwijima urafata kijima kamare gufata twicaye mbona hinjwe umugore w'umukongomani umva kubise hodi arinjira ngo mungamene yambiya ngo ngo roho ngimene yambiya ngo ni waleteye ngo shakura tutigeze tumenya aha turutse ntitwana tutazi mbona arinjira zabishimbo na yafu zibabishimbo na yafu azana ibyo kurya turarya buracha kandi iyo bwacaga hazaga haboneka indi miryango ukabona yaraje bwacukabona yaraje bwacukabona yaraje tubaho muri ubwo buzima igihe kirekire ndi muri ubwo buzima ishaje kumbabaza amezi 10 ashize ndasubira ndarwara dusose amateraniro niyinga namasubira ndafatwa inda ya mitumba yamegera nkaha yamara yari bari barasonye yama yizinga amari kwizinga yamatumba yose indi irasubira irabyimba baranyiruka nkanye ku bitaro tangiye kuruka kera ikintu kiri mu nda cyose cyari kigaruka indi yari guma gutumba bahamagara ba mu docteri wankoreye operation bamubwiye ikibazo caba yaraza yaranahari araza amari gushika arandeba arambwira ngo igikomere duherutse kubaga tikiruma ati kandi nidusura kukubaga turasura dushanyure hahandi twakoze ubushize niho dusubira gushanyura ati rero ubu nyine nitukubaga ati ndashidikanye uriya mu rwara kanseri ati igikomere ntikizuma ati kuko izi nyama zo mu nda zari zifite amezi 10 paye mbona zitari zanumye zihuse tinti bishoboka ko tukubaga buracha ampaye mpa imiti burira buracha hashize iminsi 3 ku munsi ndagira ngo wakane indi hari guma gutumba gusa yaguma gutumba gusa aravuga ati ko ndabona imiti yose nagerageje byanze ubu nyine turashobora kumubaga twiteguye ko adashobora no kuzobaho cyangwa yobaho ahamagaje abantu bo mu miryango bose aravuga ati mwese muze mwese tuvugane kino kintu baraje bantu bose barasinya ko agiye kumbaga atuko bizogenda ni hahandi ikiba mushakire niba zabaho niba tazanabaho ta bateguje akiri imbere nuko bagira ubwoba ntegereje ko baza kuntwara muri salle d'ope umudama araza nari kumwe n'undi mukongomani muri salle yari umukasaye twari kumwe bitandabiri muri chambre yacu umurwayi nawe umugore araza yinjira mu cumba narindimo yinjiye mu cumba narindimo yarahese akana k'imyaka 2 ariko kahaye kavuga kakana kahagereye kanje umwana wa 3 n'icyo gihe tabashije mu jambo mwari mugeze mu bana bangahe ubwo twari tugifite abana 3 yego noneho kakana k'incuke kinjire kabona ahantu ndyamye gahita gatera imigeri ku mugongo wa nyina aravuga ngo munishushe ngo munishushe ngo niangalie ngo dadi ngo baba sinzi kwaza gabita muri Kongo ngo kandi ngo nalisha pona ngo munururuse ngo ndebe ngo papa ngo kandi ngo yakize ngo ariko vanga ngo yarwaye ngo ariko ngo yakize ngo yakize wa mukongomani waruraho yamabzuka kuburira yarajyamyeho aravuga ngo mungu wa sante yamavuga muri osare ngo ntiyagira ikindi kimenyetso ngo mutegereze ngo muhumure ngo uyu muntu bagiye kumutwara muri sare dope ngo kandaragaruka ngo kandazobaho ngo kuko ngo tubonye confirmation y'umwuka wera ngo uvuze ko uyu muntu ari bugende ngo kandakagaruka wa mugabo arabivuga aho ngaho naje mpaye numva ubwo abantu bavuze ko habonetse kimenyetso ni wa murwayi mugenzi wanje twari turi kumwe niwe wavuze nuko ubwo abantwara baba baraje barantwaye nongera kandi gukorerwa operation ubugira kabiri
hahandi kandi yamara kandi rasa kandi bayakuyemwo barasubira barasataguye barasubira barafunga asigaye nyuma y'amezi 10 mbazwe nuko igikomere cha mbere baje kunsonora bazaga bakuramwe inyuzi kujya ko muri Kongo bakaza bacinze bakazi kwegesha ipenzi bibabaza cyane abazikwega mu Nkovu bansonoye bitinze ariko iyo ya kabiri bansonoye kuvyumweru bitatu ari navyo nagize mu bitatu bahise yahise agaruka arebe muri bya vyumweru bitatu arambwira ati wakize imana yawe ni igitangaza ati wuminye kuruta uko byagenze mbere bwana Yesu asifiwe amen ara arambwira ati wewe uri igitangaza imana yawe iratangaje yego uwo mugabo yarambwiye ngo nakubonye hingo ibintu ubwo hari yankore operation zigera nko kuri zitatu hari indi yakuye yankore isasu yari ginjiye hano mu kwaha rimanuka rigera ku mutima rigere ku mutima rirasubira ngo ririnuka ryonyine riraza risohokera hano riturutsa telefone yari iri hano mu mutima zari telefone bikomeye cyane bifatwamo no arareba arapima reba hantu isasu yagarukiye arambwira ngo se ngo wewe ngo niki kizokwica ari wa mudokteri kwa mudokteri arambwira ati se wewe niki kintu kizokwica urupfu rwawe ni uruhe ati kintu kizokwica konda gishaka simpaye nkime ati kuko ubuzima bwawe ndi mukubona bu buteye ukundi kuntu ati isasu yagiye neza rigera kugishishwa cy'umutima ati igikomere kiri kugishishwa cy'umutima ati kandi urebye ariko risa niri hari rimanuka rija mu mutima atari ku kuntu rya misinze rigaruka rikagarukiraho rigeze kugishishwa ku mutima ati simpaye numva ikintu we ukuntu meze bwana Yesu asifiwe amen muri nzira yaravuze ngo jameni Yesu yupo ngo tunamutangaza yupo na tumeona kazi zake nabonye imana mu buzima bwanje niyo mpamvu iyo ndeba abantu bavuga imana wenda bakwiye gusa muri bibiliya ndavuga ati wenda hari igihe bataza babyumva kibaza babyumva kuko wenda harabahuye nayo harabandi batari bahura nayo ngo rukubitane neza utekereza ko harabataza basobanukirwa kwiga imirimo yoshoboka hari abantu bataza bumva imbaraga z'Imana ukuntu ziba ukuntu zikora n'ukuntu ziba zimeze ariko ubuzima bwanje na iyo operation ya inyuma yararangiye ndongera ndataha subira mu rugo ariko haba intambara nishi cyane muri ya satani abasenga bakaza kambwira ati dusenge bimeze gutya ati ko baravuga ngo usubire mu bitaro ati ndese uruzabe n'urugenzi ariko imana ntizihindura ico yakuvuzeho kubera imigambi y'undi muntu n'ukuvuga ko yari imigambi ya satani yari imigambi ya satani yateguraga ibyo ni rwa rugamba wa muntu yabonye ariko biza kurangira Imana itsinze mbaho ndongera mba umuntu ndongera subira mu mirimo ndongera nanje mera nk'abandi bantu urugo rurongera kandi ruraca rurongera ruratahwa rurongera rumera neza nabonye imbaraga z'Imana mu bintu bikomeye kandi bitandukanye subira inyuma niba umwanya ari ngombwa babana na janye bagiye mu minembwe kuja kuba bakoze kibabaye abakoze bari bagiye gusakuzuza icy'Imana yavuze ngo nibamara basubire batahe bari bagiye kuzuza isezerano gusa umwana wa mbere yarashitse mu mezi make atandatu ahita avuga ati nubwo bankuye ku musozi basubize ku musozi umwana ndagenda ndamufata musubizaho namukuye wa muhungu yego ndagenda musubizayo umwana w'umukobwa yahise yinjirwamo n'imyuka tamenya ibimwe tukamenya aho bituruka ibindi tumenye naho biha bituruka umwana yahise
avuga ngo agiye gutaha bikiraho aracika noneho agiye gucika acika nabana bo mu muhana babiri b'incuke abakura mu muhana arabiba arabajana mu buryo uwo mwana yabanje kutubwira ati nimuguhura n'abantu bakambwira ngo nzogire gutya kandi ati umwana mukumbwira ngo nziyahure abandi ati bakambwira ngo nzogire gutya noneho twumva arasa n'uri mu ntambara ariko ndi twabitahura bikiraho uwo mwana aracika akora ku bana babiri b'incuke bo mu muhana arabajana abahazi bamusanze muri mukoko aba mukibira iyepfo haje inguri agizeyo iminsi itatu nabo bana abana yarabambukije inzuzi gihe cy'imvura abacisha kuri gitavi abambusa mu bidegu mu karingi arabakonera muri mukoko bagere mu kibira iyo arababwira ngo bate inzira imanuka ikomeza abajana mu gihuru barinjira barapoteya iyo mu ishamba abantu barashaka barahebura amaradiyo mu minembwe arashaka abantu barahaguruka babinguye bamanutse berekeza inguru bamara ntibahuruka no mu mihana bakiri mu kibira hagati baratambika barapoteye mu kibira abantu barashaka barahebura mu buryo byagarukiye hafi hato cane banyira abana bambwira ngo tuzi ico waruhaye ushaka waje kwiba abana ukoresheje aba bantu wazanye kugira ngo mukore ubucuruzi bw'abana bacu kandi ati tuzoguhamba sinari nahari bakabwira umugore tuzoguhamba n'umuryango wawe aho mutazova kugeza abana bacu bazutse Imana abantu barasenga abo bana baza kubatora basanga muri ico kibiri babatora bigenze gute ubusize amenye umuntu wabatoye nimba bya nababembe bo mu gihuru babaguyeho bari muri ico kibira abana barabafata ngo barabagarura babona ko ari abanyamurenge barabagarura bazanye ubwo bwana bwarahwereye bwarazingamye bwaratumbaganye amaguru yarabyimbye butabasha no gukanda bwari bugeze nyine ahantu ho gupfa abana barabagarura tubona barahurutse imusozi cabaye ikintu cy'igitangaza cyane cyane ku buzima bwacu tubona Imana irashaka dukunda wenda biba byaratwinjije mu bibazo bikomeye ariko Imana irabagarura babana ndongera mfata wa mwana ndasubira kandi ndamumanukana musubiza iwa ni ukuvuga ngo ikintu bari baje gusakuzuza ni amasezerano y'Imana yashoke Imana yambwiraga ngo nzoba mfite nibwiraga kwari gukubita gusa ukuboko hasi naho kwari urugendo rw'ibintu bikomeye nzacamo mbicamwo byose kuko Imana yabishatse ndabihuruka bihuruke Imana irambwira ngo igihe noneho cawe co gutangira urugendo rwo kukujana muri ya masezerano kirageze kuko nahoraga mbisengera nabisengera nkabona kabone bimenyetso bimbwira ngo igihe ntikiragera umunsi umwe nijoro ndyamye mbona pasiteri mudagiri wo mu bijombo na pasiteri Kanyamararo baraje bansanga ahantu ndi barambwira ngo tuje kuzuza isezerano mu nzozi ati tuje kugukura hano tukujana ahandi hantu kandi tuje kuguhangura kugira ngo ubuzima bwawe bukomeze bugana mu masezerano yawe bona ko banshorera baranshorera inzira ndende tukamanuka nagira ngo ndateshuka gutya bakambwira ngo hahari imanga tukandagira subira tukamanuka nagira ngo ndagira ati ntugende gutya jaha baranshorera turagenda tugera ahantu hamwe barambwira ngo tugiriye ubuntu ngo abandi bantu batarabo kugirirwa ubuntu ngo hagarara hano utubanze nabo tubakure hari baragenda babakura hejuru y'ibiti abandi bantu mubo twabanaga mbona ko babamanura hejuru y'ibiti abantu nabo barabazana babashira muri yanzira ataba nabo tubagiriye ubu babashize muri yanzira barabashorera barabatwa turamanuka
turi urugendo tubona ko dushika mu muhanda ahantu tumare kwinjira mu muhanda barambwira ngo twenti twinjira muri uyu muhanda atariko urugendo rwawe rwa buriya buzima bwa mbere turaburangije ataha genda utangira ubundi buzima bushe nitera hejuru naho nahise hindurira ubuzima fata inzira yerekera muri Kenya ndagiye Nairobi pinduye ubuzima ndagenda nja muri Kenya mba muri Kenya mu gihe cy'imyaka itatu n'igice mvayo nongera kwisanga ngeze hano muri kino gihugu ubu nkaba ndiho ndi kumwe n'umuryango wanje ndi kumwe n'abana banje tumeze neza dushima Imana y'amasezerano amwe yuzuriye muri Kenya andi hano ibindi ndabitegereje ndashima Imana yo mu ijuru buriya abantu basenga bakanizera Imana bakanakizwa Imana irabazi kandi ubuzima bwabo bwihishe ahantu abantu badashobora kubona ni Imana yonyine ibizi ndagira inama abantu icatumye mvuga ubuhamya bwo gukizwa kwanje n'ibyaha byanje nzi ko hari abantu bakizwa nigeze gutanga ubuhamya muri Kenya umuntu umwe abaza mugenzi we uri yabashije bari uza kumbwira aramubaza ati se noneho ibi navyo byabaye ni ibiki kuko yumvise ubuhamya ntanze ari ibintu bishasha ku buzima bwiwe kandi yumva asa nkaho butari bukwiriye ariko hashize umwaka arahaguka mu ikanisa aravuga ngo amenye ngo cyatumye ngo ntanga ngo bwa buhamya maze gutanga ubwo buhamya umuntu yaraje aranegera arambwira ngo wompe nimero zawe ndazimuha turataha mu gitondo cy'akazi rimwe arampamagara arambwira ngo uwo nsanga ku kazi tinoha gusanga ndagenda mu gitondo cy'akazi rimwe musanga ku kazi tugeze ku kazi arambwira ngo naraye mfashe ibyemezo byo kuba umukirisitu yari umwana wa pasiteri nawe arambwira data ni umupasiteri ati kandi bahora babwiriza atari ko nari ntaramenya icyo agakiza kavuze uyu munsi iri joro muri bwa buhamya naraye menya icyo bazabakizwa n'icyo agakiza kavuze nemeye gukizwa ati rero ngiye kwirega ibyaha byanje ati nazaga ngenda mu ikanisa amezi atandatu agashira ndi umuntu muzima y'amezi atandatu yashira kikonera muri ibi kikonera muri ibi kikonera muri ibi ati n'igihe ngaruse sinirege ati ngasubira kandi ngatangira ngakomeza ati none ngiye kuba umukirisitu ngiye kwirega ubuzima bwanje naje ngiye kubukubwira kandi uyu munsi umenye ko mbyaye mu buryo bw'umwuka mbaye umwana wawe mu buryo bw'umwuka kuzogeza iteka ryose arirega turarira nawe aho hantu turangize arambwira ngo ndirabatosha ati nijoro mvuye ku kazi ndasubira nguhamagara tibivuze ndasubira mbivugira imbere y'umugore wanje nawe amenye ko nakijijwe atazosubira kugira ngo ndi wa wundi ati kuko ndabizi neza mutima wanje umugore wanje ntazanize arabizi ko mu ikanisa ariko ntacizera ngirira ati rero ndasubira mvuge ibingibi mbivugira imbere y'umugore wanje kugira ngo uyu munsi amenye ko natangira urugendo rwo kuba umuntu mushya turabirangiza nijoro arampamagara turasaba turagenda turicara n'umugore wiwe arasubira kandi arabivuga wenda arashobora no kuzankurikira akanabyumva uwo arahari ubu ni umukristo muzima mwiza umeze neza intego y'ubu buhamya ni ukugira ngo abantu bumve ko gukizwa ari ikintu cy'ingenzi umurinzi yaravuze ngo ntasoni mfite z'ibyaha byanje ngo nzajya nirata gusa umusaraba tugomba kugera ku musaraba tukamburwa ibintu twamara tukinjira mu buzima bw'amasezerano buzatuma tuba abakirisitu bakomeye bemerwa n'Imana kandi bazatsinda intambara zikomeye mu buzima bwabo
rero umuntu wese ushobora kuzankurikira ushobora kunumva ndabizi neza ko hari abantu bamwe bari mu bibazo biruta ibyo naciye barashobora kuba bahari ariko iryo si ryoherezo ry'ubuzima bwawe ndabizi neza kuko Imana imuzi izina izina ryiwe kuko Imana yampamagaraga mu izina rikantangaza nijwi ntiryanazaga ridahamagaye ngo rivuge izina ryaje ni ukuvuga ngo izina abantu bazi ni ukuvuga ngo Imana irakuzi izina izina ryawe inaguhamagaye izo kwita mu izina ryawe naho uri mu bibazo byawe Imana irabizi nahuye n'ibibazo ariko sinigeze ncika intege kuko nari narakomeye mu mutima komezwa n'amasezerano iyo kubona ibimenyetso Imana itanze ko bihita biba mfita nemera kwica Imana ivuze kitohera nubwo byogenda gute umuntu wese wakijijwe akaba afite isezerano akaba hayasenga agomba kumenya ko Imana imuzi agomba kumenya ko Imana imuzi ica kabiri kugira ngo Imana ikwishimire ugomba kuba umwana wayo nyakure ugatandukana n'ubuzima bwo kuvangavanga ibyisi n'iby'Imana kuko tiwobyara ikintu kizima uhaye uvanga iby'Imana n'iby'umwuka ubuzima bwanje bwo mu gipagani bwari bubi ariko mbuvuyemo Imana yampaye imbaraga zo kunshoboza kuba umuntu musha mu buryo bwo mu mwuka bene data shuti bavandimwe ndabizi neza kuko hari ikintu Imana izakora hari ikintu Imana ishaka ni nayo mpamvu ubu butumwa jewe na butanze ntabwo ari umuntu wabumpatiye ni ijwi ryahoraga rimbwira ngo genda uvuge ibizakiza abandi bantu genda uvuge ibizazura abandi bantu hari abantu badashobora kuzazuka batarabona ubu buhamya kandi hari abantu bazozuka nyuma bamaze kumva iyi message ndashima Imana rero kuba uyu munsi mbashije gusohoza iki gikorwa kabasha kuvuga ibi bintu Imana yankoreye ni byinshi ariko ndashima Imana yo mu ijuru yabashije kubana nanje mu buzima bwo mu bupagani ikankunda ikabunkuramo ikabana nanje mu buzima bw'amasezerano ikabana nanje mu buzima bw'ibigeragezo ikangeza hano hantu shima Imana bwira abandi bantu ibyo Imana yakoze ahari no kugira ngo bigire nawe ico bibasha kukumarira murakoze Imana ibahereza umugisha Imana ibafashe amen urakoze cyane pasite ariko hari akantu kugira ngo tuje kugana ku musozo mudufashe ese nk'abantu Imana ihereza amasezerano ari abakristo nyuma y'amasezerano bakaza guhura n'intambara satani ikabatera hakaba intambara z'amasezerano bakabivamo bakanandirwa kubihagararamo neza cyangwa se bakabihagararamo nka kuriya nanone mwarimu bivuze bavangavanga abo bantu mwobagira inama ki ni gute ni iyihe nama ugirwa abantu uburyo bashobora guhagarara mu masezerano kugira ngo bategereze icyo Imana yabavuze kugira ngo kizosohore batiyandavuje murakoze ubuzima bw'amasezerano burararirwa bumeze nka kujya kwamaga inkoko umukristu ugenda agaruka Bibiliya irabivuga ngo niyasubira inyuma ngo umutima w'Imana tuzomwishimira iyo umuntu asubiye inyuma umutima w'Imana ntukwishimira kandi abakiranutsi bibiliya ikavuga ko babeshwaho no guhora bizeye Imana nico nico Imana ishaka amagi y'inkoko yutayaraririye aba mahuri kandi yari meza yovuyemwo izindi nkoko ni ukuvuga ngo ubuzima bw'amasezerano Imana ntiyo guha isezerano ngo Satani namara gutsinde numara ngo utegereze ko uza ubuzima bw'amasezerano yawe ngo bugomba gusohora utabigizemo uruhare rwo kuba maso ku masezerano yawe kuyabera amaso kuyarinda kugira ngo azasohore ubundi urayarwandirira urarwanda urugamba Satani araza nawe ukarwana kuko aba yashaka kukwaka ico wahawe
nico inama nogira abo bantu no kuba maso niba ufite icimana yakubwiye komeza ube kwisezerana ube kwiyandavuza wirinde kandi usenge imana izabisohoza murakoze murakoze cyane ikindi kibazo nibaza ese abantu batiyandavuza ariko ntibagirira imana icizere ariko ugasanga muzukuri bitewe n'ubuzima arimo nta bindi byahakora ariko iwe akumva ibyo bintu bitomusohoraho iwe wamubwira gute gute umuntu yogirira imana icizere ni izihe mbaraga zotera umuntu kugirira imana icizere imbaraga zituma twizera imana ni ukuba mu bicaniro no gusenga kuko iyo uhaye usenga ubuhaye usabana n'imana iyo uhaye usabana n'imana imana izikuvugaho nico gihe uhabwa n'amasezerano amasezerano menshi abantu imana yabasangisha mu murimo ku gicaniro niho imana zibasanga iyo wizeye imana ugomba kuba uri ku gicaniro ukasa umuriro kugira ngo ntuzime iyo wizeye imana ariko ukumva kandi ntaco bikubwiye gusenga nta nico biba bikubwiye kubona imirimo y'imana nta naho imana izaca mu gukorana nawe keretse igufashe nka ba Pawulo yego murakoze cyane muzukuri nka connect news turabashimiye cyane tubashimiye ikiganiro nk'iki ngiki mubashije gutanga icyo twizeye neza tudashidikanya nuko iki kiganiro kizatanga umusaruro muzukuri turabashimiye kandi tubaha akaze igihe cyose muzumva hari icyo mwasangiza abatuye isi ku bijyanye n'ubwami bw'imana uburyo abantu bakongera kandi kwishaka mu bicaniro ni karibu muzukuri muzaze kugira ngo mubashe kuvuga icyo imana igambiriye muri iki gihe kuko ikigaragara muri iki gihe ni uko abantu batakarije imana icizeye kandi abantu bumvise amagambo nk'ayo bizazongera bikaremamo abantu igicaniro mu mitima yabo abantu bakongera bagashaka imana ndetse n'abari mu bihe bigoye bakumva ko bizashoboka ndabona mwagendanye n'umukozi w'imana wa majori birashoboka nawe ko hari ikintu kimuri ku mutima reka tumuhe ijambo nawe mu kanya gatoya agire icyo abwira abadukurikiye yesu ashimwe ndabona havuzwe ibintu bikomeye cyane binesheje imitima yacu bikomeje no kudukomeza muri uru rugendo twatoye rwo kuja mu ijuru imana ishimwe ndumva ntabwo nasubira mu byo yavuze kandi twaje nyine ari ubuhamya bwiwe bwatuzanye wenda niba ngombwa undi munsi ukaboneka natwe ubwacu turagufite wenda nabwo tuzobugezaho abantu gusa ku byo byose yamaze kuvuga ni ukuri icyo mvugaho gito ni ikintu kijyanye n'amasezerano uko yavuze gusa ikintu naje namaze kumenya ufite isezerano ntabwo usubira ubwoba mu rugendo rw'iyo rwose ibyo zose yabwiye ahura nabyo mu bibazo byose yabwiye ahura turi kumwe ni ukuri ntabwo yagiraga ibibazo ngo njyewe muri make ya Sigali naje numvaga ari je ndetse ufite ikibazo kinini cyane kuko narebaga mu buzima busanzwe nkabona ubona imbere n'inyuma simbona imbere n'inyuma kandi mu bitekerezo byanje akenshi ni ukubera nasengaga ariko kenshi nicaraga nibwira ko ndi umupfakazi nzaba umupfakazi ntakubaho kwiwe nabonaga kuko mu bihe byose nakomezaga kubona ari mu bihe bikomeye cyane mu ngorane zikomeye noneho muri njyewe nkaba nibwira ko byanga bikunze nzaba umupfakazi mukuri naje kumva ko wenda icyo kintu ngisimbye mu myaka mike tumaze muri Kenya ariko imyaka yose myinshi nabaye muri Congo nifataga mu kivi cy'abapfakazi numva ko umwaka washira nkabona habaye igitangaza kinini cyane muri je nkavuga ngo umwaka ushize ntabaye umupfakazi
muburyo no mwaka warashiraga iwacu nje nkumva abandi kuko muri make bamubitse kabiri kose baza bakatubwira ngo yapfuye gusa hari ikintu kimwe natekereje kuvuga imana ihese data kwe umugisha hantari hari umunsi yambajije yatubwiye kuko ngo yapfuye ahantu nyine hari habaye ibibazo noneho baraza baratubwira ngo babonye umuntu umeze nkawe ngo ni nkaho yapfuye kubera yari azi ko nanjye ndi umuntu usenga ahita yihuta araza arambwira ngo ese hari amasezerano ubwira ngo y'umugabo wawe avuga kubera iki umbajije icyo kintu ariko mpita numva ubwoba ndavuga ngo ese yapfuye arambwira ngo yaye ntabwo yapfuye ngo ariko ubwo ndashaka kumenya ko hari ikintu wicara hari ikintu ubwira hari isezerano wo ubwira ndamubwira ati genda ikira ese bivuga gute ariko nabimubwiye mfite ubwoba bwinshi cyane numva ko wibaza impamvu akubaje icyo kibazo kandi nyine iwacu bitameze neza turi mu bihe nyine bibi cyane bigoye navuga ati ahari uyu muntu hari ikintu azi gusa ntarabimbwira ndamubwira ati mfite isezerano tesigiye imana yarambwiye ngo azoba pasiteri n'iryo sezerano ufite uragizeye neza mu buryo ko rizasohora umuntu wabikubwiye ufite icyizere ko ari imana yamubwiye ndavuga ati kuko ibimenyetso yampaye byarabaye niyo mpamvu mfite ukuri kuko ibyo bintu bizaba tubwira ubwoba arambwira ngo imana ishimwe ko ufite isezerano ntibari batubwiye ngo yapfuye naho tutakubwiye batubwiye ngo hatari yapfuye ntungira ubwoba nyine nawe urabyumva ncika intege nk'umuntu ariko ndamubwira ati imana ndamubaza ati se imana izibeshe icyo yavuze aravuga ngo yaye ngo nimba uzi ko imana yakivuze ntako yaba yarahari umunsi wa kabiri ni uwo munsi nyine agira izo bibazo iyo yaraje undi muntu w'umusirikare nawe arambaza ntaramenya n'amakuru ko yarasa arambwira ati se hari amasezerano akubaza kurya muzehe yakubajije kurya muzehe yabajije se hari amasezerano y'umugabo wawe uwo ufite ndavuga ngo inyana yafite kandi menshi ngo cyane nyine yahagazeho ndavuga ngo ibi hari ku mana ndamubwira kubera iki icyo kintu kimbajije ngo wari ngo twari ko tuganira ngo ndamubwira atayashye kimbwira ko ndabona hari ikintu ko numva mfite ubwoba sinzi hari ikintu uri kumvisha kandi mu buryo bufatika ahantu yari ari nta kibazo twa ko twumva gihari twa ko twumva ko ari mu buzima bwiza atekanye nuko nawe ahita ambwira gutyo arambwira ati sinakubwiye ariko yarashwe kandi yarashwe nabi ese nabi yarashwe mu nda mpita numva ko kandi noneho icyanteye ikibazo cyane twari dufite amezi atatu gusa tugeze kuri goma ni ukuvuga ngo uwo muntu niwe nari nzi wenyine w'umusirikare bamwita rapide niwe nari nzi wenyine muri uwo muhanda abandi bose ntabwo nari mbazi mpita numva nyine ngize ikibazo gikomeye cyane nabatse umuntu niwe uje gupfa nyine narayishyize hano n'utwana tw'incuke dutatu nuko nivuye mu cyumba mbwira muramukazi waje twabana b'umuhererezi ndamubwira ati nimupfukame dusenge kubera twaramusengeraga cyane cyane n'abana baje batangiye gukora amafungo bafite imyaka itatu gusa iyo itaje twagiraga cyari ryo gusengera isi gusa no mu buzima twari abakirisi twari dukunda imana tugasenga ariko cyane twagiraga itaje ryo gusengera isi nuko ndababwira ati nimupfukame dusenge twatewe twagize ikibazo sora murashe kandi ko baravuga ngo bamurashe nabi bamwitane dusenge abana baraza twese turapfukamye dufashe nubwo turasenga ubwo twaramaze gusenga bahita bambwira ngo ngo indege iramuzanye imugejeje ku bitaro ukuri ntabwo mbivugaho cyane nishaka ndangiriza aho icyo nshaka kuvuga ni igihe nasohotse mu nzu mpita mbona ku mwijima ubu kandi ubwo hari kare hari hakiri nko mu masaha kenda z'umugoroba ariko nama mbona umwijima urafashe mbwira umuntu utwara kumwe njyewe ntabwo mpambura ese umwijima kera wafashe arambwira ngo yashye
kare ni kumanga namugira toyi kisimpambona nimba hari uburyo koko kera je wabyishye simpambona ukanda simpambona n'imodoka zongoro sikiyambona hanze ahita fata moto n'umugore nyine ubora pide ahita fata moto twagenda nakubitaro mukuri guhari nagiye mbona ibintu bikomeye bikomeye ariko kubera naje nagiraga amasezerano nyine bikaza ariko kumva fitemo imbaraga nyinshi cyane fitemo no kumva ko Imana idashobora kundeka kavuga ngo Mana tundeka kandi ndabizi ko nduzu uca mu isezerano ndategereje nukuri shima Imana ko tugeze kuri uyu munsi nukuri nitambwe Imana yakoze ibikomeye toba hari gihe gucya bivuga ko gukira kumva habayeho ibindi bisaga mu buzima bwawe kandi kumva ndasubiye nongerewe gukunda Imana cyane nareba ubuzima Imana yabwiye nkuramo n'abana baje kibaba impfubyi kibaba abapfakazi hari igihe hapfuye abantu bari kumwe nawe biruhe birarenga biraturenga mu myaka mike cyane tugiye kuva ngo n'ubuza mbitekereza nkaka kubera iki iwe atapfuye muri bari abantu iwe akaba ariko nawe kandi ariwe watekerezaga kandi utoba ariwe watekerezaga kutoba hari umuntu wagaze ukunda kutwigisha muri seminari z'abagore b'abasirikare akatubwira ngo buri gihe muza mwifata nk'abapfakazi mwifate nk'aho none uwo mugira ejo tumugire ariko nshimiye Imana ko ubu nyine numva ko mu bantu bazasazana nawe tugashingira abana bose bakagera ku maherezi sigaye numva arijewe kuko uyu munsi kuba turiho turi kumwe nawe no mu bana bamaze kungana kuriya abantu umunani bamwe bamaze kuba bakuru bamwe ko barahemba n'indirimbo bari mu guhemba indirimbo ni abakirisitu nabo bazi Imana ni ukuri n'ubuza mbabwira ngo gusenga kwanyu njewe ndikonkaga kuko mwafunze kera mwakoze amafungu kera muri abantu bato bataramenya n'icyo babafungira ukuri tubishimiye Imana cyane ko tugeze kuri iyi ntambwe umutima wambwiye amaze kuvuga ibintu ndavuga ngo mu busanzwe njewe sinshobora kuririmba nibuke cyane ndabikunda ariko ntabwoza bishobora umutima wambwiye ngo ndirimba akaririmba gusa gato turangiza kuko wenda twatwaye umwanya munini umwanya wo gusubiza tutembele Bwana tuna kiu ya uamsho Bwana tutembele Bwana tuna kiu ya uamsho Bwana tuna kiu ya uamsho Bwana tuna kiu ya uamsho Tufite inyota yuzutse Imana Tufite inyota yuzutse Imana Tutembeleye Imana Tunakiyuya uhamusho Imana Tutembele Bwana Tunakiuya uamsho Bwana Dufite inyota yuzutse Bwana Dufite inyota yuzutse Bwana Hallelujah Hallelujah Amen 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 Zaturenze kugabushye tugana ico twita ariko kuko muzumvise amajoro n'abavuze ibintu bikomeye avuze ko ashima Imana yamuhinduriye izina yamaze imyaka irenga ibiri mu mutima we yarakiriye ko ari umupfakazi bitewe n'uko yabonaga ubuzima bw'umugabo ariko Imana ko ari Imana ishobora byose yongera kurema ubuzima bwa pasiteri Mavugo kugira muzima imyaka myinshi irenze icumi
wabimaze uzutekereza gutyo gutyo muzukuri turagushimiye kandi tugushimira icizere wakomeje ugirira Imana biragoye kumvaho bashobora kubwira umuzeyi ngo umugabo wawe aratabarutse akabwira abana ngo nimupfukame dusenge n'abantu bake bo bishobora muri iki gihe ariko mu majoro turamushimiye muzukuri kuri ubu butwari kandi tunashima Imana bimushoboje kuko ibyo ndiho byishoboza ntibishoboka kuko ndiho byishoboza ariko turashima Imana yabo byashoboje kandi tunayisaba gukomeza kubaba hafi muzukuri tugana ku musozo turashimira umuryango wa Pasteur Mavugo numvise ahantu hakomeye Imana yabakuye birashoboka kuri mu bihe bimeze nk'ibi byabaye kuri uyu muryango cyangwa se uri no mu birenze ibi cyangwa se utaranabigeramo ariko turagira ngo tureme mwene data wakurikiye ubu buhamya nimba ugiriye umugisha wo gukurikira buno buhamya wumve ko Imana yarengeye uyu muryango igifite za mbaraga zose nawe zo kugukura muri iki kibazo mu by'ukuri Imana ni igushoboza gukurikira iki kiganiro birashoboka ko na Imana yakuremamo kwizera kubuzima urimo uyu munsi wa buvamo mu by'ukuri turabashimiye kuri Connect News kandi tubasabira umugisha ku Mana kugira ngo Imana ikomeze ibashoboze ari amasezerano yose Imana yabasezeranije izabashoboze ibashoboze kubaha imbaraga zo kuyategereza turaza kuba ijambo murangiza ariko ko ndabona umushumba afite umwuka mwinshi araza gusenga Imana kugira ngo abantu bazumve iki kiganiro ahara baremerewe kizagira ico kibakora reka tuze kumuha umwanya kugira ngo abashe gukora ico gikorwa nakoze asante sana ta kindi na narenza kuri ico babwira abantu ko bagende bakunda Imana kunda Imana kandi numvishe ngomba kuyikunda kuko yampaye urukundo rwo kuyikunda kuko zanumva atari nje biturukamwo niyo yampaye urukundo rwo kuyikunda kabasaba abantu gukunda Imana ni nziza kandi ubuzima bwo kuba mu Mana burakomeye ni bwiza cyane tugiye gusenga ta kindi dukora turashima Imana yakoze ibi byose bitavuye ku mbaraga z'umuntu kandi ni byinshi birimo ibindi bitabashije kuvugwa ariko tugiye gusenga Imana kugira ngo umuntu wese uzabasha gukurikira iki kiganiro Imana izomushoboze gufata ibyemezo mu buzima bwiwe atazahinduka kuko Imana irahari nubwo bantu benshi bagera mu bibazo bakashidikanyaho ariko Imana iriho nuko tuvuga iraha kiratwumva naho wicaye nawe kirakumva kandi kirakubona kandi ntacyo natanze yo gukorera ibiruta ibyo jewe yankoreye kandi barahari bafite ubuhamya buruta ubwo jewe mvuye gutanga reka dusenga Imana dushime Imana turangiza dusoze mwami Imana yacu ingoma yawe turayikunda Mana dukunda n'ubwami bwawe tugukundira kuri umwami w'amahoro dukunda kuzuvuga iby'ibihe niko umwanditsi Yesaya yavuze ngo uzureba ngo iherezo ngo ry'ibihe ngo itangira ryavyo ritari ryabaho kandi ngo ukabivuga wamara ngo ukavuga ngo bizasohora kuko ari we ubivuze tiyagira ikibyitanga bigasohora ukabikurikirana ngo imyaka ibihe ibihumbi
utegereje kurisohoza kuko ndi wobesha ngo na satana beshe ta mana ibigihari ubeshejweho kuri imana yukuri ngushimiye ibihe bikomeye nagiye nkubona dushimiye umutima w'umuntu w'imbere ubi ndana utazucika intege aha amaso y'umubiri abona umwijima umuntu w'imbere akabona umuco aha amaso y'imbere inyuma abona urupfu umuntu w'inyuma akabona ubugingo akabona kubaho Yesu ndagushimiye kuko ukorera mu bwihisho bwo mu muntu w'imbere ndasabira bene data abagabo abagore abasore inkumi abatuye mu bihugu bitandukanye bazabasha kumva buno buhamya ndabizi neza kuyari inkingi abantu benshi bazahagurukiraho bakabasha neza gufata ibyemezo byo kugukurikira no kukubona ubundi busha umuntu wese uzogushaka uzomwiyereke nguko waniyeretse azakubone hanyuma uzavugane nawe ahabwe ijwi rimuhumuriza rikamuremera ubuzima mu gihe ciwe cyose azabaho umwami Yesu ndagushimiye Kristo wera dushimiye iki kibanza twahagazemwo tuvuga imirimo y'amaboko yawe dushimiye abantu bari ku buhanga bw'ibyuma babashije kuduhereza ubu buryo ubahereza umugisha ubagure kandi bakomeze bubakwe ubugingo bwabo ndetse ubake n'ubushobozi bwo gukomeza gukora ibiruta ibyo bahaye bakora aha hantu mana ndasabira imiryango ya bene data turi kumwe muri iki kibanza mwuka w'imana abazeho imbaraga z'ijuru zibagendagendemwo bumve ibintu bivumbuka mu mitima yabo bahaguruke bakora ibikomeye cyane kuko isi turimo ikeneye abantu bazabasha guhaguruka ndagushimiye mana ngushimiye ko mu bihe bikomeye twaciyemo umuryango wanje umudamu wanje wahagararanye nawe ukamuha ibyiringiro nk'ibyari muri jewe hanyuma akiringira neza ku ico wavuze kizasohora dushimiye kuko tukiriho tukiri mu miryango tubona abana bacu biga bakura bagenda bameze neza ndabigushimiye mana kuko ijwi ryawe ryavuze wa munsi ko tuzabona ico wagambiriye ku buzima bwacu cyose mwami Yesu kizabaho kandi tukakibona ndagushimiye icubahiro kibicawe ineza yawe izahore ku bugingo bwacu twiteguye kugukorera kandi twiteguye kugendana nawe twiteguye kukuvugira mu bihe byiza ndetse n'ibibi muri isi ya none tugezemo urakoze mana kuko watugiriye neza reka amahoro yawe aganze kandi ategeke njwe ry'umwuka wera rituyobore muri byose urakoze kuhereye none ukageza iteka ryose amen murakoze imana yo mugisha asante sana ego